ndasaba imbabazi mu byukuri naracitswe satani yaranyinjiriye sinabimenya ariko ntabwo nkorana na satani ubuse umujura antera ngatera haleluya bibirira ibiraha trono visira nka trono visi ya mama marioneri urayishaka wiki hano noneho bwo havuzwe ikiboko mama marioneri nawe avuze trono visi Jewe navuze ko ahubwo ari byiza ko ugomba kugira bibiliya akubisa umuntu please iki kiboko ni iki niki kise wumvise ari umuntu yakubise none ndaku abantu baragututse none waje waraka yurumva wari wakura jewe ntabwo narakaye cyakoze nanone nta mikino nta giye mfite cyo gukina n'abadayimoni iyo umuntu avuze inshure ebyiri zose mu rusengero ngo ni mushime satani ngo yabahetse ku mugongo urwo rusengero rwaba rwa sataniki rwa satani icyitonderwa nubwo uyu muvandimwe muvuzeho ngize ngo nerekane ko nta muntu n'umutaraswa rero uyu muvandimwe yarisobanuye pe yarisobanuye mboneraho nubwo muvuzeho chatse kugaragaza ko satani arimo arakora cyane muri iki gihe satani arimo arakora cyane muri iki gihe kandi agakora yinjiye mu rusengero ubwo nimba arashimiraga satani nyine nimba hari byo satani yamufashije kumuge nimba hari byo satani yamugejejeho akaba yarimo aramushimira buri muntu n'imyemerere twe twemera imana ariko ubwo uwo yemera satani ntumvane mu mavuta kuko amavuta yarimo he baragiye uramenye iki kiganiro utaza abantu bataza kugifata nka brag ariko se n'undi umva kuko iki kiganiro usereye bakagutuka warita tukisekera n'uwo oya buretse nkwereke abantu rero nta kinezeza ariko se mugani wa mugani ntidushaka twise iyo uri karume baravuga ati dore iyo ndimo mvuga ndi karume bati dore uko rusa ibizuru byarwo ariko sha abantu baranatukana nabi mwana nuko ri kose reka nkwere ku rugero ruhura nibyo mama Lionel reka mbihuze umujura ntazanwa n'ikindi usibye kwica no kurimbura jewe simpangana n'abantu ahubwo mpangana n'abadayimoni ndetse kandi ndi umurwanyi mwiza ndetse bibiliya umuririmbyi wa 28 avuga ngo iki yaravuze ngo turi abasirikare beza bogejwe mu maraso aravuga ngo umwami wacu Yesu Kristo niwe muyobozi aravuga ngo kubw'imbaraga ze dufite ngo tuzabaho no mu rupfu nongere mbwira abantu jyewe kimana kuhagurukijwe n'Imana udashaka hite kuko nubundi nahitinze ni nayo mpamvu jyewe kimanuka sinicaye hano gushaka hite ndamutse mvuze ngo shake hite nange naza nkabeshya reka ntanga urugero ubu ndamutse nicaye hanganka nkahita nifata Patrick jyewe ukimanuka nicaye nkavuga ngo ndimo ndabona hari umudamu uri mu gihugu cya Canada kandi ndabona uwo mudamu atwite wabyumvishe ndimo ndabona uwo mudamu atwite kandi nubwo atwite inda ye ntimumereye neza arimo arumva munda uyu mwanya tuvugana nta tuze ririmo nuhe mubyeyi utwite agatuza none subwo ibyo bintu ndamutse mbivuze nemeze ko muri Canada yose naburamo umudamu utwite abahanuzi wabyumvise ngo uyu muntu ngo yaranyibye ubundi barinda kukwiba kubera iki wakize kwisengera Niba waramaze kubimenya ko abatubuza ari benshi muri iki gihe ko hari impfubyi ushobora gufashisha ayo mafaranga yawe ko hari abapfakazi wakubakira inzu badafite aho kuba ko hari indushyi z'uburyo butari bumwe ko ushobora kuvuza abarwayi batanu noneho rero ikintu kiba kibabaje ni uburyo usanga ab'iki gihe kubera ubuyobe bafite n'amarangamutima yabo bakeneye kumva bababesha cyane kuruta bababwiza ukuri Imana ibwiye do best ansomefa abantu bajya bakunda ku haleluya Imana ibwiye Sawuli ramubwiye ngo gende uje kurimbura abamareke wagize gute arabarokoye amarangamutima y'Imana ninda guhana Imana ibwiye Dawidi ati wamenyereye wakoze icyaha cyo kugira ngo utukishe izina ryanjye ndaguhana Dawidi ati nzi gusenga Imana amubwira ngo ayo masengesho yawe icyo mvuze sinshobora kugira gute nakubabariye kenshi kimanuka official umuyoboro wivuga butumwa ryagutse binyuze mu ijambo ry'Imana mu ndirimbo nziza ziryoshye ubuhamya amafilime yivuga butumwa tukwibutsa gukanda subscribe like share ndetse na comment areka nongere mbasuse nshuti bakunzi ba kimanuka official ndetse na umubano tv umubano tv rwose naho mujye mugenda murebe ibiganiro bihabera iyi televiziyo umubano rero kenshi na kenshi ni televiziyo yashyiriweho abantu batararongora cyangwa se batararongorwa ubwo abantu mutararongora mutaranarongorwa mudafite fiance mushobora kugana cameraman witwa Beni akabarangira ariko rero Beni nize reka dafite urugingo rukubagana ni ubu uri kuri kamera ibi byose ni ubu bizuminga hano rundi kumwe n'ubita kimanuka Jean Paul Jean Paul
yamaze arihenga ibintu tugiye kuvuga tubanze tubinywe ibi bintu tugiye kuvuga tubanze tubinywe uvuga Dr. Paul Dr. ibi bintu tugiye kuvuga turabanza tubinywere kuko ntabwo turi bubinywere kubera ko bidateye ubwoba mu kiganiro hari ikiganiro twigeze dukorana mu minsi ishize tukajya tunywa amazi ati kandi yari komedi twikiniraga nyine yo kunywa amazi ariko muri commentaire ngo murimo muranywa ngo murimo muranywa amazi ariko warahamutse oya baraguhamuye noze kusigaye ku comment usigaye ushyiraho urugi reka nkubwire Patrick mu buzima busanzwe nta wanezezwa no gutukwa ariko kandi nanone bibiliya irategeka ngo muzishime bivuze ngo bibiliya itegeko twakagombye kuba tubyishimira ko twatutswe mu gihe badututse tuzira Kristo ariko nanone igitutsi ni inkoni ikubita mu mutima ni inkoni ikubita mu bwonko usibye Kristo ukora refreshe cyangwa se agakora ibyitwa flashing aga formatting ku buryo nyine amaramo ubwo bibi bwose nayo ma virus yose abantu baba gushyizemo ariko ubundi bwo ikintu kitwa ibitutsi nawe urabizi ko bivuga abashaririwe he wampkawe nyine ashaririwe nyine kuko urumva si ikintu kiza rero uyu munsi turimo turavugana nta nubwo buryo nzongera gufunga comment we nushaka kuzifunge we ndazifungura kugira ngo abantu bakomeze biroheho imivumo erega ibitutsi bizana imivumo kose kuki ushaka kubashyira imivumo urashaka kubaniga n'ijambo buretse gatoya nge simvumana n'ukuri reka tubanze mbere yuko twanze ikiganiro kuko twari tugiye buretse mbanze namamaza ubundi duse cyangwa ugashize wanjyanye mu bintu byo kuvuga ngo kwamamaza birangira tudasenze we turi musenge humura nduguyango turasenga humura abantu rero amamaza umwanya muto noneho dukubite tubangura ni ukuvuga ngo abantu mutera agasonga bwari mugiye kumva iby'amatwi yanyu atarumva mugiye kubona n'iby'amatwi yanyu amaso yanyu nako atarigira abona rero ndagira ngo mbanze mbibutse ko abantu mudukurikiye mutari mwamenye imodoka udafite provisoire cyangwa perime gana mwari mukerema ibyo byose abigufashemo provisoire ni hagati y'iminsi 4 n'iminsi 7 kandi wishyura nyuma perime ni hagati y'iminsi 14 n'iminsi 30 ukora rimwe kwa mwarimu Kerema ni rimwe gusa yize ibintu bya education cyangwa se by'uburezi muri kaminuza ukeneye nimero ye muhamagare kuri 0788 0788 48 37 2 yes nizere ko byumvikanye cyane ni wumva utazumva neza usubize inyuma wongere wumveho gatoya uyu rero nari mbabwiye ngo yitwa Kimanuka Jean Paul ariko Jean Paul karame mbere yuko tujya mu bintu byinshi reka dusenge ariko reka tubanze dusenge satani yarindiganyije ugakobwa n'umuruho satani yarindiganyije ngaho tugende mana data wa twese uri mu ijuru izina ryawe nirishimwe izina ryawe nirihabwe icyubahiro vugirizwa impundu umwami w'abami uri data wa twese mwiza turasenze ngo ubwami bwawe buze kuko aho ubwami bwawe buje amahoro n'umutekano nituze biraboneka rero twakirira iryo tuze nihumure biguturutseho kubera kuri Imana yemeye kutugirira neza no kutuba hafi ni mu izina rya data twese n'iryo umwana n'umwuka birasenze nizeye amen yego harakano mbere yuko dutangira ikiganiro harakano ngira ngo numvise abantu bakurikiye umubano TV na Kimanuka official nawe ndashaka kugatanga ibitekerezo umva aka kantu hano ndashimira satani haryuhura n'umunsi mubi w'abagizi banabi ukanababomagura bagataha bataye kontorore kanabwo abazimu bose bicishwa aleluya ntabwo intambara hose irwanishwa amasengesho ntirwanishwa n'ingome dore uko bandeba wamwumishije wari ma marionete ese wumve oya kasoje gusa umujura anera ngatera haleluya bibirira ibiraha turono visira ngaho Mama Lionel komeruka Mama Lionel ni umuntu mfana cyane ndanamusuje reka ibi bintu yavuze urabyumva gute oya Mama Lionel ya mamare cyane Mama Lionel yogere ahubwo akantavuze avuze Trunevis ariko akagombye ahubwo kubufata bibiliya ha inyunda nabwo kandi yakinubi yo kumarikiza inyunda yo kwivuna umwanzi Erega hari ikintu tumvise aravuze ngo ntabwo abadayimoni bose birukanwa n'amasengesho wemera bibiliya ndayemera cyane Pawulo na Sira bari mu nzu y'imbohe se bakoze iki ikintu bakoze kigatuma iminyururi bava ku maboko n'igihe ariko ibyo bintu tangiye kuvuga urwo rugero rurahura reka nkwereke urugero ruhura n'ibyo Mama Lionel aho huza reka mbihuze bene
bene umujura ntazanwa n'ikindi usibye kwica no kurimbura reka nkwereke ibindi bihura ngo nuko Yesu ahagarara imbere ya y'ubwoko bw'Imana cyangwa se ngo yabafarisayo n'abayuda n'abandi bose ngo yarari kumwe nabo ngo arababwira ngo nige mutsima w'ubugingo wamanutse uva mu ijuru ni nange soko imara inyota unywaho ntazongera kugira inyota ukundi kandi nundyaho ntazigera yongera gusonza ukundi ngo nuko ngabararanganya mu amaso ngo kuko bazabiranijwe n'uburakari ngo bashaka kumwica icyitonderwa kuko igihe cyari kitaragera ngo arimo areba imigambi bagize yo gushaka kumwica ngo nuko abanyuramo agira gute arahafata mese ibyo bihuriye nibyo nari ngubaje umva nyine mbihuze bihuze vuba vuba nta mwanya dufite hano munini Yesu yari afite ubushobozi bwo gutegeka nabo niyo migambi yose agize gute abonye muri abo bantu ariko ntabwo igihe cyari kigezweho cyari cyo gukoresha itegeko ryo kuvuga ngo toka ahubwo igihe cyari kigeze cyari cyo gukoresha mapu ya nyuma yitwa kwiruka Patrick nuramuka uguye mu gico ukagwa mu gico cy'abagizi banabi uramenye utazakora ikosa ryo kuvuga ngo toka satani unama hasi tora umukungugu ohereza mu maso unama hasi tora urubuye ohereza mu maso niba ufite igisongo ugize amahirwe kikaba kiri hafi aho jombagura wabyumvise iyo mana musenga ko numva atari imana yanjye se gato buretse gatoya imana yawe rero imana yawe nuramukuyizeye nabi uzagera n'igihe wicara uyibwire ngo ngwinundire wabyumvise umwanya wo kurya ibyo kurya by'ibiryo ibitoki ubugari n'ibindi ni umwanya wo kurya ariko umwanya wo kurya ijambo ni umwanya wo kurya ijambo ndashaka kukwereka aya makuru akanwa karya ijambo na amatwi ariko akanwa karya kawunga na akanga kureba bisobanuye iki buri kintu n'icyacyo gihe wabyumvise neza reka nkwereka aka kantu bibiri ravuga ndashaka guhuza ibyo mama Lionelle yavuze ndetse nibyo ndimo ndavuga Bibiliya avuga ngo nuko Yesu yinjira mu isinagogi ngo asanga abantu bafashe urusengero ngo baruhindura ise ngo baruhindura inzu y'ubucuruzi yakoze iki yakoze ikizi yabirukanye Musa ari ikindi kintu yakoze yarakubise yakubise iki yarakubise yafashe ibintu byose arabimena wabyumvise nuramuka ukurikiranye technique yakoresheje hanga ntabwo yavuze ngo haleluya ngo ndavuze ngo musohoke no muri Bibiliya se byanditsemo ko yabakubise muri Bibiliya birimo cyangwa nibyo wabonye muri ariya mashusho ndashaka kukwereka aya makuru ntabwo ibintu byose ndakubaza muri Bibiliya birimo cyangwa wabibonye muri ariya mashusho ikiri muri Bibiliya Yesu yakoze ntabwo yabasengeye nta nubwo yababwirije ahubwo yafashe ibyo bagurishaga gira gute inuma arazigurutsa ibyo bacuruzaga mu rusengero arabimena bivuze ngo nuwamwitambikaga yaramuhomaga birimo se muri Bibiliya ibyo ndi kuvuga biri muri Bibiliya ngo yabakubise biri muhe murongo usomera abantu ariko Patrick waretse kunsaza wa usomeye abantu wo murongo nimukaze kubeshya abantu ndamuka nkubonye wowe soma wo murongo reka kujijisha abantu hanyuma tugikomeje ibyo Patrick arimo arambwira hanyuma mu gihe turimo turashaka uwo murongo reka mbabwire yuko nzanye ijambo rivuga ngo nimuve mu buyobe wabyumvise ijambo rivuga ngo nimuve mu buyobe bareke kurarana za turuno visi bave mu buyobe no Patrick bene uwo mujura nta kindi kimugenza agenzwa no kwica no kurimbura nshyigikiye mama Lionelle nuramuka nanjye simurwanye buretse gatoya buretse uhora murwanije ndetse cyane awe narwanyije ni inshuti yanjye mbabari yuko kwemera wumve iyi debateruye arimo ndakwemera ahubwo njye wicyo ndimo ndakotingaho buretse gatoya abantu bataza kugira ngo kuvuga ngo umuntu ararane turuno visi imana we ntagari puranga imana yacu irihagije ku buryo wahita kambirwa bibwira ati imana uriya mubisha muhuma amaso ariko akayahuma Ukeneye ibikoresho by'amashanyarazi gana Pierre Celestin Sabiyumva ukeneye gukora installation ku maetage ukeneye gukora installation ku makadastre cyangwa se ukeneye gukorerwa installation mu nganda ndetse n'ahandi gana Pierre Celestin Sabiyumva ukeneye insinga z'amashanyarazi yabizikurura umuriro ziwuvanya mu ntera ndende ibirometro byose wakifuza gana Pierre Celestin Sabiyumva niba ufite ibitaramo cyangwa ufite ibindi birori ushobora gukenera projecteur zagufasha gana Pierre Celestin
abyumva ushobora kumamagara kuri 0782 44 25 29 0782 44 25 29 Pierre Stresense abyumva ntandi wamusanga usibye ari mu gakiriro ka Gisozi aho ngaho neza neza rwose ucyagera ushobora kumamagara kuri telefone zawe hanyuma mukavugana ku biciro byo hasi cyane na Pierre Stresense abyumva umva ubutumwa bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana uko buvuga ibice bibiri n'umurongo wa 14 umutwe ijambo uravuga ngo Yesu ahumanura urusengero 14 agira ate ahumanura urusengero rwari rwarahumanye yego uzikwari insengero ibyo yabakoreye kwari insengero muri iminsi zahumanye akoreye umva ibyo yabakoreye ntangiye gufashwa hari uburyo mbyumvisha ejo bundi hari umuntu wavuze iyo mfashijwe ndira ngo akibakiririshwa Diwa mama ariho kari mwebwe mwizanye kuri imihanda ndetse irivuga ngo bataza kuri feka bagira ngo ni pranka twakine ageze mu rusengero asangamo abahatundira inka n'intama n'inuma nabandi bicaye bavunja ifeza abohekanye imigozi ayigira nk'ikiboko bose abirukana n'intama n'inka mu rusengero amen ifeza zabaguraga inuma ati ni munkureho bino mureke guhindura inzu ya data iguriro abigishwa bibuka ko uko byanditswe ngo ishyaka ry'inzu yawe rirandye wabyumvise ko yabahase kiboko nta nubwo yakoresheje inkoni aho yabahase kiboko nta harimo ageze mu rusengero asangamo abahatundira inka n'intama n'inuma n'abandi bicaye bavunja ifeza abohekanye imigozi ayigira nk'ikiboko bose abirukana n'intama n'inka mu rusengero nesara wumvise yakubise umuntu please iki kiboko ni iki niki kise wumvise hari umuntu yakubise none ndakubaza nka turunovisi ya mamarioneri urayishakaho iki hano noneho ubwo havuzwe ikiboko mamarioneri nawe avuze turunovisi yewe navuze ko ahubwo ari byiza ko ugomba kugira bibiliya mu gihe cy'umwuka ukaba umunyamwuka nibyo ariko igihe igisambo gishobora kukwinjirira aho bisaba yuko wakoresha nk'iki ntabwo ari ikiboko ni inyundo se mwamutanihe n'abapagani yewe ntabwo ndimo mvuga ibitandukanye n'ibyanditswe ndimo ndahuza n'ijambo ry'Imana ya hanyuma Patrick ni umuyobozi w'ikiganiro nibyo ariko mu byukuri aranambaza n'ibidakenewe hanyuma rero ngiyewe nabazaniye ubutumwa wabyumvise aho ngeze ariko se ko numvushaka ikiganiro kukiyobora nuko reka rero mbere yuko ugera ku butumwa yego abantu cyangwa se wabuhawe n'Imana cyangwa ahubwo iyo banze ukambaza uwavuze ejo bundi ngo vuga ngo satani wampetse ku mugongo ngo hashimwe satani wampetse ku mugongo cyangwa se nakakubwire niba ari n'imyambi satani niba ari n'imyambi satani ari mararasa ntabwo ari gukoresha imyambi none ari gukoresha amakompura iyo umuntu avuze inshuro ebyiri zose mu rusengero ngo nimushime satani ngo yabahetse ku mugongo urwo rusengero rwaba rwa sataniki rwa satani icyitonderwa nubwo uyu muvandimwe muvuzeho ngize ngo nerekane ko nta muntu n'umwe utaraswa dore ko yaje gukora video isaba imbabazi akavuga ati ndasaba imbabazi mu byukuri naracitswe satani yaranyinjiriye sinabimenya ariko ntabwo nkorana na satani urumva rero uyu muvandimwe yarisobanuye mboneraho nubwo muvuzeho nshatse kugaragaza ko satani arimo arakora cyane muri iki gihe satani arimo arakora cyane muri iki gihe kandi agakora yinjiye mu rusengero ubwo nimba arashimiraga satani nyine nimba hari byo satani yamufashije kumuge nimba hari byo satani yamugejejeho akaba yari arimo aramushimira buri muntu n'imyemerere twe twemera Imana ariko ubwo uwo yemera satani ntumvane mu mavuta kuko amavuta yarimo he baragiye ba Patrick uramenye iki kiganiro utaza abantu bataza kugifata nka brag ariko se nundi umva kuko iki kiganiro usereye bakagutuka waretse tukisekera n'uwe oya buretse nkwereke abantu rero nta kinezeza ariko se mugani wa mugani ntidushaka twise iyo uri karume baravuga ati dore iyo ndimo mvuga ndi karume bati dore uko rusa ibizuru byarwo ariko sha abantu baranatukana nabi mwana n'ukuri kose mukanwa kabo ntaguhameshe nongera kubwira uriya mubyeyi kandi uriya mudamu nabonye atari hano mu Rwanda byanga byakunda nabonye ari umuntu usa naho ari hanze wa wundi witwa ngo ni Karine niba ari Karine
ngo dore ngibizuru ngo dore ngorura niba ngorura tunarika ibizuru ruzotoya ibizuru reka nkubwire abantu bitonde reka nivugire ibintu nibindi nongera kubwira abantu ko ntabwo tuba twicaye hano turimo dushaka hiti kuko uwiteka araduhitingishije uriya mu mama wenda cyo nongeraho yikubabaza uriya ni satani yamuvugiyemo buretse nkwereke Patrick ari ikintu nshaka kubwira abantu batekereza yuko twicaye hano kuri kamera dushaka amahiti ndashaka kubabwira yuko atari hiti dukeneye wowe urumwe mu bagabo baririmbanye na Clarisse Karasina nari ndimo ndeba indirimbo yanye jo bundi mbona yarebwe na miliyoni imwe n'ibihumbi bigeze kuri 200 iyo ni hit kuko iyi miliyoni imwe n'ibihumbi 200 wakubaza ngo bari hehe ntiwababona uyu kimano kubicaye imbere arimo aravuga mbasha gutumirwa mu biterane bikomeye yaba hano muri iki gihugu cy'u Rwanda yaba ndetse no mu bihugu by'amahanga naho ntaragera ndashaka kubabwira yuko ejo nejo bundi nzahagira mboneraho no kubwira abirwa bivugishwa ngo baragenzuye ngo bareba ngo mu ndirimbo ndirimba ngo babona ngo nubuntu ngo bw'uburirimbo ngo nabwo budafatika ngo sindakura ngo mbese ngo mboneraho no kubabwira yuko kimanuka ntabwo ndi mwihangana nta mapiganwa yabayeho ndu umugabo ubasha kwikorera indirimbo nkajya muri studio nkishurira yange amafaranga umva umuntu wakugira inama nziza umuntu yarakubwiye ngo we bino bintu bya YouTube ubiretse kuko arakureba ngakabona nturakura ngo utazakorera mama kosa kandi nange yo mbibona mbona ibintu yavuze ari ukuri kuko abantu baragututse none waje warakaye urumva wari wakura jyewe ntabwo narakaye cyakoze nanone nta mikino ntagiye mfite cyo gukina n'abadayimoni Ukene ibikoresho by'amashanyarazi gana Pierre Celestin abyumva ukene gukora installation ku maitage ukene gukora installation ku makadastre cyangwa se ukene gukorerwa installation mu nganda ndetse n'ahandi gana Pierre Celestin abyumva ukene insinga z'amashanyarazi yabize kurura umuriro ziwuvanya mu ntera ndende ibirometro byose wakifuza gana Pierre Celestin abyumva niba ufite ibitaramo cyangwa ufite ibindi birori ushobora gukenera projecteur zagufasha gana Pierre Celestin Sabiyumva ushobora kumamagara kuri 0782 54 24 25 9 0782 54 24 25 9 Pierre Celestin Sabiyumva ntahandi wamusanga usibye hariya mu gakiriro ka Gisozi aho ngaho neza rwose ucyagera ushobora kumamagara kuri telefone zawe hanyuma mukavugana ku biciro byo hasi cyane na Pierre Celestin Sabiyumva Patrick umunsi uzajya mu rugamba ukazana amabwena umenye yuko aho umwamba uzaturiza ari kuri iryo bwena hanyuma ndashaka kubwira abantu yewe simpangana n'abantu ahubwo mpangana n'abadayimoni ndetse kandi ndi umurwanyi mwiza ndetse bibiliya umuririmbyi wa 28 avuga ngo iki yaravuze ngo turi abasirikare beza bogejwe mu maraso aravuga ngo umwami wacu Yesu Kristo niwe muyobozi aravuga ngo kubwira imbaraga ze dufite ngo tuzabaho no mu rupfu Nongera mbwira abantu jyewe kimanuka uhagurukijwe n'Imana udashaka hiti kuko nubundi nahitinze biratangaza ahubwo umuntu kubera kwamenye uyu munsi ngo nguriya ngarishakira hiti uyu ninde muntu ushobora kuntumira icyangugo ndatumirwa icyangugo nkagenda gakora ibiterane by'iminsi 3 mbwiriza ndirimba abantu bakavuga ngo tubonye Imana ejo bundi muri mu kwezi kwa 8 navuye mu gihugu cy'u Burundi ahitwa mu ntara ya Makamba Mbonera no gusuza abantu bari mu gihugu cy'u Burundi. Ejo bundi nari ndi za Uganda. Hirya no hino hano muri ibi bihugu barantumira. Za Tanzania njyayo nkaririmba ngakura y'ibiterane. Ejo bundi mu kwezi kwa 8 twari dufite ku itariki 6. Twari dufite igiterane gikomeye jyewe na Tewo bose babireba n'uwitwa Mose Andiramiye gikomeye hariya cy'umuntu wari wavuye muri Amerika iki cyamaze icyumweru ni icyumweru. Tubwiriza ubutumwa bavuga ngo mu ijuru hari Imana, bavuga ngo muri Rwanda harimo abantu baririmbira Imana. Ubundi usibye abantu batisobanukiwe iyo umuntu avuga ngo kimanuka ngo nta hiti ngo ntazwi ni nayo mpamvu jyewe kimanuka sinicaye hano gushaka hiti ndamutse mvuze ngo shake hiti nanjye naza nkabeshya reka ntange urugero ubu ndamutse nicaye aha ngaha nkahita nifata Patrick jyewe ubukimanuka nicaye nkavuga ngo ndimo ndabona hari umudamu uri mu gihugu cya Canada kandi ndabona uwo mudamu atwite wabyumvishe ndimo ndabona uwo mudamu atwite
kandi nubwo atwite inda ye ntimumereye neza arimo arumva munda uyu mwanya tuvugana nta tuze ririmo nuhe mubyeyi utwita gatuza none subwo ibyo bintu ndamutse mbivuze nemeze ko muri Canada yose nabura mu mudamu utwite none subwo naba ibyo bintu byaba bivuye ku mana tuvugishije ukuri undamutse nifashe ntavuga nti mu gihugu cya Mozambique ngo babanze bawe ntibohereje ntibohereje ihembe oya nje nta mwanzi mfite nta mwanzi mfite wo duhanganye ni satani bibiri ravuga ngo mu ntambara ndasana n'ibya ikintu ngwana nacyo kimanuka ngwana n'icyaha gusa naho ibindi bigendanye n'abantu icyambere umuntu ahava akagera ni mugenzi wanje mva maraso na wakava maraso mpumeye kumwuka na wagahumeye kundi naravutse nawe yaravutse nzapfa na wazapfa naba imfiki n'abantu hari na mpamvu mbona nk'umuntu yifashe akantuka nkaseka ngatembagara none si cyambere nubwo uyu munsi undenganije ejo data azakora ikintu gituma wemera uzatangira kwijijisha cyane cyane ko kuri iyi mirongo tuba turiho abantu benshi ntituba tubaze birashoboka yuko na bamwe mubaba bantuka ejo hari uzafata telefone yewe bya bintu wavugaga nibyo n'ukuri burya nafashe umwanya ngo usabire umugisha kandi nubwo avuze ngo yansabiye umugisha niwe wankubise igihosho mu mugongo nyine kubera ko abizi ko ntabizi wenda nta mumenya aravuze ati reka mwiyererutseho ariko kimanuka nubwo wanyiyererutsaho harandi maso y'Uwiteka lebestance areba hari umugabo witwa Yerobowamu wigeze akora ikintu gikomeye cyane ngo afata umugore we witwaga ngo yari afite umwana witwaga Abiya none ngo abwira umugore we mu Yerobowamu ngaramubwira ngo enda wihinduranye wiyambika indi myambaro ngo ugende ku muhanuzi witwaga Ahiya umumbarize niba umwana wacu Abiya azabyara ariko Imana yari yaraje guhana umwana Ah Patrick ndashaka yuko abantu tugarura amaso tugatekereza ndashaka ngo mujye mwibaza ibibazo mwebwe mukunda kudukurikirana mutekereza ko ari ihe mpamvu Dawidi yakoze ibyaha yakoraga ibyaha Imana igahana abaturage ndagira ngo aba bantu wenda bazafata umwanya aka kantu bakigeho wakibaza ni ihe mpamvu umwana uwitwa Salomo yakoze icyaha Imana igahana umwana wakibaza ngo ni iyihe mpamvu sorry ni Dawidi ntabwo ari Salomo Dawidi yakoze icyaha ahubwo Imana ihana umwana ni ukuvuga ngo umwana wavutse inda uwitwaga Batisheba muka Uriya yaratwite ya mbere uwo mwana yarapfuye apfa yishwe n'Uwiteka Imana ibwira Dawidi iramubwira ngo Dawidi hari ikintu ngiye kukubwira kubera ko wahaye abanzi banjye urwaho rwo kuntuka umwana uzavuka ntazabaho azapfa Dawidi yinjira mu masengesho ngo asenge iminsi irindwi yigize umusazi yisize ivu ngo atarya atanywa ngo kugira ngo umwana ntapfe ku munsi wa karindwi umwana arapfa none ngo abagaragu be baramuhataga ngo nazarye Dawidi ati sinshobora kurya ndimo ndasenga ngo umwana wanjye abeho mbibutsa ko hari amasengesho Imana idashobora kumva iyo Imana ihagurukiye kuguhana bitewe nuko wayivogereye ukayinjirira mu butware bwayo no mu cyubahiro cyayo mboneraho no kubwira abantu mwige gutandukanya amarangamutima yanyu n'amarangamutima y'Imana nyiraha ndashaka kubwira abantu Imana yabwiye uwitwaga Sauli Patrick ibyo bintu iyo nkuru urayize Imana ibwira Sauli iramubwira ngo genda uje kurimbura abamareki iramubwira ngo kandi ntugire ikintu na kimwe uza gukura mwakira uhere no kumwamagaje bose uri tarite umva ukuntu yabigenje ngo agezeyo amarangamutima y'umuntu mwirivuga butumwa ndimo ndavuga Jewe ndagaragaza amarangamutima y'Imana ariko nkagira ikibazo abantuka n'abandwanya n'abampagurukira cyakoze Imana bahereza umugisha bazi gutukana bayoborwa n'amarangamutima yabo cyane kuruta kuyoborwa kugendera ku marangamutima y'Imana umva amarangamutima y'Imana Imana ibwiye Sauli ngo ubice bose hanyuma amarangamutima y'umuntu ngo aragenda arebamo abakobwa beza arebamo ngo n'ibindi bintu byiza by'inyamirwa ngo by'inyamibwa arokorana ndetse n'umwami ngo arangije arabazana Imana nicyo kintu cyatumye ikura Sauli ku ngoma yaramubwiye ngo kuko wanze kunyumvira nguciye hehe ku ngoma ubwami bwawe mbuhaye iki umuturanyi Sauli ayobora imyaka 38 yose ari ku ngoma ariko yarabaye igicibwa bisobanuye iki ushobora kubwiriza ariko uri igicibwa ushobora guhanura ariko uri igicibwa waraciwe n'Uwiteka
ushobora kuririmbuka mu muhanzi isi yose ikagikwemera ikavuga ati ni ukuri Patrick araririmba cyangwa kimanuka arerekaje nitanga urugero ntacyo I'm sorry ushobora kuririmbuka uvuga uti bakaje bavuga bati kimanuka araririmba mboneraho no gushimira umuntu wavuze ngo icyo nshoboye ngo ninge mu kabari ngo nje guceza bya bijyaru wabya Arega kugira je niba hari ikintu nkunda arega bara abantu bagira emotions ziteye ubwo waya ngo icyo shobaye ngo nukuririmba ngo bya bijyaru wabyawe ngo jya mu kabari uje kubiririmba ese kiraho uririmba injyaru wa mu kabari atse gatoya cyangwa barakuza akabari sina nakazi ahubwo njewe ndibaza uyu muntu yabwiwe n'iki kwinjyaru wazanje ziryoshye ku buryo zajya no mu kabari harimo no wanditse aravuga ngo ko agiye ngo gukina ngo amafilimi ari icya nukurikirana iki kiganiro uzampe iverise muri bibiliya umurongo muri bibiliya bavuga ko gukina filimi ari icya mvaka kano ni nka ka kandi kabaye kuri buri urugiye kuva mu bwoko bw'Imana ninde yitwa Baramu yego Baramu ngo yagiye kuva mu bwoko bw'Imana buhesha umugisha rero uriya muntu yarashashe kukuvuma aho ugasanga kanwa ke Imana hari yagashyizemo umugisha urumva ibimuvamo ahubwo biguhesha umugisha reka nkubwira aka kantu Patrick Bibiliya ravuga ngo nkuko zigeze mu kabari zigatuma abantu bihana byabasawa nkuko intashya iguruka nuko igishwe kijarajara niko numuvumo w'ubusa udashobora kugira umuntu ufata aka kantu rakumvise jewe kimanuka imivumo yose wamvuma imana yayihindura umugisha naje kwibwirira icy'abantu je sinaje kubya amakomantere uyu munsi si cyo kintu kinzanye ahubwo nazanywe n'ubutumwa buvuga ngo ni mumenye gutandukanya amaranga mutima yanyu n'amaranga mutima y'Imana Imana amaranga mutima yayo niba kubwiye ngo hanagura ubwo ni hanagura niba Imana ikubwiye ngo kropa ni ugukropa Imana ibwiye do best ansomefa abantu bajya bakunda ku haleluya Imana ibwiye Sawuli ramubwiye ngo genda uje kurimbura abamareke wagize gute arabarokoye amaranga mutima y'Imana ni ndaguhana Imana ibwiye Dawidi ati wamenyereye wakoze icyaha cyo kugira ngo utukishe izina ryanjye ndaguhana Dawidi ati nzi gusenga mana namubwira ngo ayo masengesho yawe icyo mvuze sinshobora kugira gute nakubabariye kenshi ariko uyu mwana aragira gute arapfa reka nongere nereka abantu ikindi kintu umunsi Imana yarakariraga uwitwaga Salomo reka nkwereka uburakari Imana yagiriye Salomo Bibiliya ivuga ngo Salomo amaze imyaka ku ngoma ngo arongora abagore benshi ageza ku gihumbi n'umwe ngo babagore igihumbi n'umwe 700 yose bose ngo bagize bari bafite ibigirwamana nuko ngo amasaziro ye aho kugira ngo agende asaza neza asaza umutima we utwarwa n'ibigirwamana Imana irababara yanga gukura ubwami mu nzu ya Dawidi ariko igambirira ikintu gikomeye mu gihe uwitwa Rehobowamu yari asigaye ari umuhungu wa Salomo ngo yaje gukora ikosa agenda agisha inama abasaza ngo baramubwira ati ubuyobozi bwaso bwabayemo igitugu uramenye wowe utazabikora none ngo umusore arangije atereka njye no kugisha inama abasore aragenda yegera urungano rwe bantu b'Imana mumenya bo mugendana wa mukobwa we niba ushaka kugira ngo ubugingo bwawe bubeho igakumenya uwo mugendana yewe musore menya umuntu mugendana Jufata igihe cyo kugenzura urebe niba uwo musore mugenzi wa mugendana atari ugushora mu rupfu ari nayo mpamvu maze iminsi ntanga ubutumwa buvuga ngo ntabwo mbereye hano kubashimisha ahubwo mbereye hano kubabaga subirama ku kana kuko kugira ngo mbashimishe ntabwo ari massage inyicaje ahangaha Jewe kimanuka ubutumwa Imana impaye ntabwo ari massage ngomba kubakorera ahubwo jewe ndi docteur ushinzwe kubaga Imana impaye kuba special Imana impaye kuba umu specialist kugira ngo mbabage mbibutsa aya makuru amaranga mutima y'umurwayi nta kintu na kimwe ashobora kuvuga imbere ya docteur amaranga mutima y'umurwayi nta kintu na kimwe ashobora kuvuga imbere y'umu specialist ushinzwe kubaga ikibyimba muri we kuba ushobora kujya imbere y'umuganga ukinyigiriza muga ninyurushinge rwose muga ntunera urushinge ntabwo bivuze ko muganga atagutungira urushinge kubera impamvu ntabwo icyo muganga yitayeho ntabwo yitayeho kuri ayo marira yawe ahubwo arashaka kwirukanaho ikintu cyose cyazatuma wongera kurira Ndashaka kukwereka aya makuru ateye atya
iyo ugiye hariya wavunitse ukajyana imvune kandi ya mvune ikabigaragara yuko ari imvune nyine ikomeye ariko bakaguha umuganga ushinzwe kugukurikirana niba muganga ashinzwe kukugorora kandi mu kukugorora akaba azakoresha inyundo ntabwo azajya kwita ku byo kuvuga ngo ayiwe ngo muganga ngaho nga oya kubita inyundo ushwanye nishaka gashwanyukire kimwe kubera ko muganga ibyo akoragize gute arabizi nange nicaye ahangaha ndumwe mu bantu bahagurukijwe n'uwiteka kuvuga ibintu kandi abo mbibwira data wa twese untuma atitaye ko mushobora gusharirirwa atitaye ko mushobora kwivugiza ngo ayiwe ngo ariko ngwahonga ngo urantonetse oya niba utonekara tonekara rwose intego nta yindi mbese urawunywa wanze ukunze mbese ubu bishaka gukira urakira ubu utanabishaka gahunda nukunywa umuti bisobanuye ngo gahunda nukunywa umuti naho ibyo kwivugisha ngo none se ngo ibi binini kwari byinshi ibi nini nyine utegetswe kubiri munywa umuti munywa umuti nimwemere kunywa umuti Patrick none aha tuvugana hano nicaye mfite ama video n'amafoto by'umuntu uvuga ko ari umuhanuzi muzi ku mazina ya Florian ariko muzi uyu munsi yari yise muravumba nkubwiye abantu amaze kwiba nkubwiye abantu amaze kweskoroka nkubwiye abantu amaze gutekera imitwe anyujije mu bintu byitwa ubuhanuzi ntabwo wabyumva Florian wowe turegeranye reka Florian ni uwe buretse gato ngiye gusoza ndimo ndagana no kumusoza mwoka byaramwe ariko ndashaka dusoma ijambo ry'Imana wateguye igihe se ko kidashira uwo Florian ngo ni umujura umujura mubwiriza butumwa uwo baramufata rero abahe biteye agahinda kandi biteye umubabaro urimo urumva aho umuntu amaze kugereza abantu ejo bundi tuvugana nibwo nari nimumvugana n'umuntu uri muri Zambia uri ahantu ari hirya muri ibi bihugu gutya arimo arambwira ati mwoka byaramwe atabo bantu ati twebwe twari tuzi yuko abanyarwanda bene wacu bitewe n'uburyo twakuranye ati ari abantu bagifite umwimerere w'agakiza ati ugira nka gutyo ugafata telefone wabona umuntu arimo aravuga ati ndimo ndahanura ati ugafata telefone wumva ukeneye ko musengana mboneraho no kubwira abantu b'Imana mwebwe musigaye nimwige kwisengera reka nkwereke Jean Paul reko Florian tuzamukoreye ikiganiro natubwire Florian ni muntu cyatuye hehe tuzakora ikiganiro cy'umwihariko reka ibinyemereye jewe ndabyemera kandi tunagana no kumusozo intego bwite nyirizina niyo kubwira abantu ngo batandukanye amaranga mutima yabo ariko kugira ngo hatoya wenda abantu bataza kugira ngo mu byukuri tuba twatanye